we guma mu rugo rubavu we ariko na none turagususurutsa kari noci reke gufata fata noci mukoreshe momo kashi cyangwa irindi korana muhanga Biragoye ko iyi saha waba wicaye waba utari kumwe n'umuntu uri kumva umuziki ashobora kuba ari wowe cyangwa ashobora kuba ari uri iruhande rwawe zishobora kuba ari zo uri kumva hakurigiye aho washa kugeza amatwi yawe ni benshi bashobora kuvuga uko banga umuziki n'ushobora kuvuga ko wanga ashobora kuba afite indirimbo imwe byibura akunda kumva Aha ni Friday Fright iba buri wa gatano kuva saa ine n'igice kugera saa sita n'igice aho Anita Gitego ndetse na Bissoso bafite udushya twinshi baba babazaniye uyu munsi mu mpera za weekend ya tariki 18 z'ukwa gatandatu 2021 nibwo Anita Pendo Gitego ndetse na Bissoso bagaragaye nk'abafite band icuranga umuziki wa reggae bongeye kwibuka abacuranzi b'umuziki bongeye kugaragaza urukumbuzi abantu bafite mu ndirimbo za karaoke niko nabivuga cyangwa se mu bantu bakunda indirimbo zicurangwa mu buryo bwa live ni byinshi baba badukumbuza ni byinshi baba badukundisha ni mu kiganiro cyabo cya Friday Fright gikunda kubera kuri RBA tuyutse uko ino weekend cyangwa se kino cyumweru cyaranzwe no gusohora indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye z'abahanzi batandukanye zigiye kuranga sama cyangwa se zigiye kuba ikirango cya sama ahanga twavugamo indirimbo bita Away ya Juno kizigenza ndetse na Ariel Ways hakazamo Amabia ya Mitro the Best hakazamo umugabo yakakozwe n'abahanzi batandukanye baririmba indirimbo za hip hop aha twavugamo Ish Kevin twavugamo Bulldog Diplomat ndetse n'abandi batandukanye mwaba mwarabonyemo iyi ngiyi ni June kadutegereze July nayo iri hafi hari byinshi tuzabona buri kwezi kugira ibyago bitandukanye harimo amakuru menshi batandukanye ariko icyo tubashishikariza no gukunda Friday Fright hari byinshi biba bitandukanye hari byinshi muba mushobora kurebamo mushobora kwishimira byinshi muba mwakwishimira kubona muri kino kiganiro bimwe bitandukanye ndetse benshi bavuge bati iki ni cyo kiganiro cya mbere cyangwa se niyo show ya mbere irebwa ku mateleviziyo akorerwa mu Rwanda cyane ko hari n'izindi zitandukanye zibikora ariko iyo bita RBA muri Friday Fright iba yahababereye muri Anita Gitego ndetse na Bissoso Anita Gitego nkunda kubivuga bamwe bakagira ngo ni izina rimwe ariko na mazina biratandukanye hari Bissoso ukwe Anita ukwe Gitego ukwe ibingibi ni bimwe mu byo abakoze ngira ngo mwabonye no bande sinzi ayo wayiha uramutse uyitumiye iwawe kugira ngo ikuririmbi iyi ni situmo ni situanamo ibindi nakagaruka naho butaha bye bye